Aleluya, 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 aleluya. Bene data, mbere yuko dusenga Imana, nje kuririmba indirimbo yo mu gitabo yitwa Numva Yesu Anyemeza, indirimbo ya 88. Abayizi tujane mumfashe kuyiririmba. Uwiteka bane natwe. Aleluya. Numva Yesu anyemeza, oh gusimbaraga, unje musengiteka, ntacyo nzamuburana. Yanyishuriye ya myenda yose, ambabarira ibyaha, atumanira de. Ni ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza ababembe, zigakiza umutima. Yanyishuriye ya myenda yose, ambabarira ibyaha, atumanira de. Singira icyiza nko haleluya, haleluya. Nibesherejweho n'ubuntu bwawe gusa, Yesu we. Haleluya, haleluya. N'ubuntu bwawe gusa, nezwa n'amaraso ye. Yanyishuriye Yesu ya myenda yose. Haleluya. Yambabariye ibyaha, atumanira de. Nasaga n'uwapfuye mu mutima wanjye, maze Yesu aranzura, kandi ni unkomeza. Haleluya. Yanyishuriye Yesu we ya myenda yose, ambabarira ibyaha, yatumanira de. Imbere ya ntebe umwami ahagararayo, nzaba njyanye iminyago, nyishikirize Yesu. Yanyishuriye ya myenda yose, ambabarira ibyaha, atumanira de. Ni ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza ababembe, zigakiza umutima. Yampishuriye Yesu ya myenda yose. Haleluya. Baba
data mu izina rya Yesu nongeye kugushima, nongeye kugushima data kuko ngihumeka umwuka w'abazima. Haleluya, ndi imbere y'ubwiza bwawe. Haleluya, ndakwinginze uwera wo mu ijuru ngo ari wowe ubana nanjye muri aka kanya, ngo abamarayika bawe bangote mu izina ryawe ryera. Umwuka wera mwami ndagushima kuri hamwe nanjye, umwuka wera wo mu ijuru, Yesu Kristo ndagushima kungose mwami hamwe n'ingabo zawe. Muri aka kanya data ndakwinginze ngo ari wowe ureba igihugu cy'u Rwanda. Haleluya, ngo ari wowe ureba abananiwe. Haleluya, ngo ari wowe ureba abana bato bari mu Rwanda, ngo ari wowe ureba abasore n'inkumi. Haleluya, ngo ari wowe ureba ababyeyi. Haleluya, ngo ari wowe ureba abasaza n'abakecuru. Haleluya, ngo maze mwuka wera ari wowe ubafasha, ngo ari wowe ubajobora, ari wowe ubagirira neza mu izina ryawe ryera Yesu. Nkweretse abayobye data, nkweretse abaretse umurimo, nkweretse abarwayi bo mu mwuka mu izina rya Yesu. Ngo Satani akozwe n'isoni, ngo ari wowe utegeka mu buzima bwabo, ngo ubategeke mwami. Abadayimoni babavemo mu izina rya Yesu, abadayimoni bo gusinda bavemo mu izina rya Yesu, abadayimoni b'indwara bavemo mu izina rya Yesu, abadayimoni b'amoko yose bavemo mu izina rya Yesu. Uwiteka wo mu ijuru, komeza untwikize amaraso yawe yera. Umwami Yesu umukunzi wanjye, nkweretse abana bato mwami bataramenya ijambo ryawe data, ngo ari wowe ubereke inzira mwami, ngo kuko haje ibihe bikomeye. Umuntu wese utazi ijambo ryawe ngo agiye kuzaryoba, ngo agiye kuzayoberwa icyakora, ubwo insengero zizaba zifunze, ubwo Bibiliya zizaba zacibweho iteka, ubwo ijambo ryawe rizaba ryabujijwe data kurivuga hagaragara. Data ndakwinginze ngo abana bawe ngo bajyane ijambo ryawe mu mitima yabo, ngo aho bari hose data ngo buzure umwuka wowe wera, ngo umwuka wera azabigisha, ngo azabajyana bageze imbere yawe data. Icyubahiro ni icyawe. Haleluya, mwami Yesu ndakwereka uyu mubyeyi, mwami Yesu ndakwereka uyu mubyeyi urugo rwe runaniye, ndakwereka uyu mubyeyi uhora mu makimbirane n'umutware we, ndakwereka uyu mubyeyi ufite abana barwaye, ndakwereka uyu mubyeyi wabuze icyo agaburira abana, ndakwereka aba bana bambaye ubusa data. Ndakwingize mu izina ryawe Yesu, ngo ari wowe ubacira inzira data, ngo ari wowe ubatabara mwami. Ndakwereka aba barwayi babuze umuti mwami, ngo ari wowe ubabera umuti Yesu, ngo ari wowe ubacira inzira mu izina ryawe ryera Yesu. Ngo ndakwereka izi ngo mwami zisataza ijambo ryawe, izi ngo zitajya ziguha akanya mwami, izi miryango irimo ibinyoma, iyi miryango yagoswe n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Amaraso yawe ariyasukura mu miryango, ariyagarura ababyeyi mu bana babo, ariyagarura abana ku babyeyi babo mu izina ryawe ryera Yesu. Icyubahiro kibi cyawe. Haleluya, o mwami Yesu ndakwereka uyu mubyeyi wavuye mu by'ubugingo, wavuye mu by'agakiza mwami. Uyu mubyeyi ndamubwiye ngo agaruke yiruka, ubwo ibihe bije birakomeye, utazaba shikamye azagwa arambarare, utazagwa shikamye azagwa arambarare. Mwami Yesu ndakwinginze ngo ari utabara abasaza n'abakecuru, ari ubeza mwami Yesu kugira ngo bagere imbere yawe mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Bisabye niseye. Haleluya, ndakwereka igihugu cy'u Rwanda mwami, Satani arakireba mwami, ngo akumva yanezezwa no kukigirira nabi, ngo ariko kariya gahugu k'u Rwanda wahisemo ngo ni mwami Yesu ndakwinginze ngo ari utabara abasaza n'abakecuru, ari ubeza mwami Yesu kugira ngo bagere imbere yawe mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Bisabye niseye. Haleluya. Izina ryawe ryera Yesu, izina ryawe ryera Yesu Kristo.
bafashwe nawe data w'icyubahiro ni icyawe mwami Imana ufashe data utugirire neza haleluya haleluya Yesu ndakwinginze gutabara itorero tabara ababatijwe mu izina ryawe tabara buzuye umwuka wawe wera koresha abana bawe bahagurutse mwami ngo bya bihumbi 7 bitapfukamiye bayari Yesu nziko biracyahari mwami unziko buri n'ikinyejana mubifite mwami ndakwinginze ngo utabare itorero uhagurutse imbaraga zitavangiwe mwami ubagirire imbabazi Yesu mu izina ryawe ryera Yesu Kristo sashimwe muri aka kanya ni akanya ko gusuhuzanya ndabasuhuza mwese mbifuriza amahoro y'Imana abatanzi amazina yanjye ni Rebita Mahirwe Maria Assumpta nongeye gushima Yesu kuri aho ngaho nanjye nkaba ndi hano kandi Imana iramutse bishatse twaba turi kumwe na uri hano nawe nanjye nkaba ndaho ngaho uri ariko muri aka kanya ndi hano uri aho ngaho niyo mpamvu nabyo tugomba kwishimira Imana muri aka kanya haleluya muri aka kanya ndashaka gusuza abantu bakeneye isengesho abo bantu bakeneye isengesho nagira ngo basanyandikire bambwire mbasengere abo bantu basanyandikire bambwire mbasengere bari bahari muri comment nzasigaho numero zanje abo bantu bambwire mbasengere ariko ntabwo atari wa muntu uzanyohereza ngo sengera business yanjye ikire afite business ya kavari ko gucuruza inzoga uwo nguwo ntabwo ntazirirwa yandika azandika ahubwo nsengera nkizwe mbona uburyo bwiza bwo gukora nkagaburira umuryango wanjye ariko ntakoze ibyaha wa wundi ufite hari imirimo myinshi iba iri abomination imbere y'Imana ariko abagotewe na Satani muri iyo mirimo nabo basandike ngo nsengera kugira ngo mbe free kugira ngo mbe Imana imvane mu bucakara kuko ukora umurimo wibwira ngo hari imirimo abantu bakora bakibwira ko ariyo kubatunga kandi ariyo izabarimbura rero ndagira ngo wowe uzi yuko twavuganye wowe uzi yuko nkujyanye hano mu mutima wanjye ujye umenya ko ngusengera iyo nsengeye y'u Rwanda buri muntu wese buri abunze amazina hari abo twahuriye mu nzira nkabareba bakambeba ariko ntituvugane hari abo ntazi n'amazina ariko isura yabo mu maso habo harimo umutima wanjye abo bose mbashira imbere y'Imana kandi akakanya reka dusengane hamwe witeka abantu natwe Yesu mwami wacu umukunzi wacu wera mu ijuru nongeye kugushima data muri aka kanya mu izina ryawe ryera Yesu mwami tuzamuye irisengesho dusabira abafite ibyo bakeneye bose mwami abafite icyo bakeneye mu mitima yabo abafite icyo bakeneye mu buzima bwabo abafite icyo bakeneye mu mago yabo mu miryango yabo mwami Yesu ndakwinginze utabare tabara itorero mwami tabara mwami Yesu igihe kiracyahari umunota ku munota ufite umumaro kugira ngo abana bawe babone ubwiza bwawe kugira ngo abana bawe bakire mwami abenshi umwanzi Satani yarabagose abenshi barashaka kumucika bakabura inzira data ndakwinginze mwami ngo ubagirire imbabazi ubafashe data mu izina ryawe ryera Yesu ayi mwuka wera ndakwinginze ngo ari ubasanga mu nzozi ubasobanurire ari ubasanga Yesu aho bari hose babyuka baryama bagenda mu mayira ubasobanurire mu izina ryawe ryera Yesu ndakwinginze data wa twese ugira neza uwera wo mwijuru mwami Yesu kubw'amaraso yawe wamenye ku musaraba usabye imbabazi data kubw'ibicumuro bikorerwa mu mago menshi kubw'ibicumuro bikorerwa mu nsengero mwami kubw'ibicumuro bikorerwa mwami ku bicaniro mwami kubyo bita uruhimbi kubyo bita agatute mwami ku bakozi bawe burira agatute basambanye ku bakozi bawe burira agatute bibye mwami abo bose ndabakweretse data ubagirire imbabazi mwami urinde itorero data